Shalom shalom, ndagusuhuje nshuti mukundwa, amahoro y'Imana abane nawe. Ni Evangeliste Kabatesi ugusuhuza, ukwifuriza umugisha kandi ugukunda. Ndagushimye rero wowe wahisemo kubana natwe, kumva icyo Imana yashyize ku mutima wacu, kumva icyo Imana ikubwira mu gitondo. Ni byiza ko utegura umunsi wawe wumva icyo Imana yavuganye nawe. Rero uyu munsi Imana yaremye ku muntu ufite ubwoba bw'imivumo. Uwo yambwiye ngo nkubwire ngo Imana si umuntu ngo ibeshye, kandi nta nubwo ari umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze kuri wowe izabikora kandi izabisohoza. Icyo yagambiriye nta na kimwe kizigera cyitangira. Nubwo hakorwa byinshi bitandukanye, ariko yambwiye ngo ntutinye kandi ntugire ubwoba bw'iyo mivumo cyangwa se by'ibihe ubona uhagazemo, kuko iri mu ruhande rwawe. Yambwiye ngo nkubwire ngo abakurakariye bose bagiye gukorwa n'isoni mu maso yawe. Yambwiye kandi ngo nkubwire ngo waratatse ubura uwagutabara, ariko noneho uyu munsi ijwi ryawe rirumviwe imbere y'Imana. Yambwiye ngo dore bagushatse kenshi, bagutega imitego myinshi, ariko kuko babonye ko indagu zabo zahindutse ubusa cyangwa ari ibinyoma, ibyo bagiye bakora byose byabaye ubusa. Yambwiye rero ngo nkubwire ngo bagiye guhindukirira Imana yawe iyo wasenze. Rero nimba usenga, komeza usenge, kuko abakurwanije bose bagiye guhindukirira Imana yawe. Yambwiye rero ngo nkubwire ngo dore amagambo bagiye kukwaturaho, bagiye kukuvugaho. Ayo magambo ari mu kubara ibice 24, umurongo waho wa 5. Haravuga ngo ati, erega amahema yawe ni meza, wa bwoko bwa Yakobo we, ubuturo bwawe ni bwiza, wa bwoko bwa Isiraheli we. Barambuye nk'ibikombe, nk'imirima y'uburabyo yegereye uruzi, nk'imisaga Uwiteka yateye, nk'imyerezi imeze iruhande rw'amazi, amazi atemba avuye mu ndobo z'ubwo bwoko. Urubyaro rwawo ruzaba aho amazi menshi ari. Umwami wabwo azasumba Agagi. Ubwami bwabo buzashyirwa hejuru. Imana yabukuye muri Egiputa niyo ibujyana. Ifite amaboko nk'ay'imbogo. Bazarya amahanga abubereye ababisha. Buzamenagura amagufwa yabo. Buzahinguranisha imyambi yabwo. Bwarabunze buryama nk'intare y'ingabo. Ni nk'intare y'ingore bwavumburwa nande. Uzakwifuriza umugisha wese azawuhabwe, uzakwifuriza umuvumo wese azawuhabwe. Ayo ni amagambo Imana yampaye ngo ngubwire wowe ufite umutima uhagaze. Rero Imana igugirire neza, wumve yuko uzakuvuma Imana iramuvumye, uzaguhesha umugisha Imana imuhesheje umugisha. Rero mwene data, Imana ibane nawe muri uyu munsi, kandi wongere ugire ibyiringiro byo gutegereza Imana yawe mu izina rya Yesu. Data urera kandi urakomeye, izina ryawe rirahambaye. Tugushimiye ijambo ryiza utubwiye. Ubwiye mwene data kuri Imana utari umuntu ngo ubeshye, kandi koko niko kuri Kristo. Wabanye n'Abisirayeli ubavana mu gihugu cya Egiputa, ubavanishaho amaboko akomeye. Bahuye n'amahanga menshi, ariko warabarwaniriye. Bahuye n'intambara nyinshi, ariko warabatsindishirize. Wabahaye Kanani yabo bayinjiramo, kandi bayinjizamo imbaraga zawe. Nicyo gitumye n'uyu mwene data muhe kwinjira mu masezerano yiwe, muhe kwinjira mu mbaraga zawe no mu mugambi wawe. Icyo wagambiriye kuri we data ugisohoze uyu munsi, nk'uko ijambo rye rivuga yuko uje kandi bidatinze. Reka n'ubundi Mwami wegere buri wese kandi urwanirire buri wese. Uyu munsi wa none umuhe umugisha, uyu munsi wa none abone ibyiza ibiva mu biganza byawe bigere mu maboko yiwe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kandi bagirire neza. Wowe tubane iteka. Nimba utari wakora subscribe, ndakwinginga kubw'imbabazi z'Imana
ngo uyikore kugira ngo tujye tubana buri gitondo ujye wumva icyo Imana ivugana nawe. Ni byiza ko Imana wumva icyo ikubwira. Rero mwene data, bikora ubikunze kubw'imbabazi z'Imana, kandi Imana iraguha umugisha. Ndagushimye rero wowe ugiye kubikora, Uwiteka akwiteho kandi akugirire neza. Nimba ufashijwe n'iri jambo ry'Imana, wakora sheya ukabwira n'abandi kugira ngo bumve, kuko ibi ntabwo ari ibyacu twenyine, ahubwo Imana yaba yabiduhaye ngo tubisangire. Rero wirirwe neza, Imana yo mu ijuru ikurinde.